Radiumwe uyu munsi turi ku wa kabiri itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2023 tukaba twinjiye mu studio za Radiumwe kugira ngo tukomezemo amanaliza cyangwa gucukumbura ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Congo aho intambara mu by'ukuri isa n'iyatangiye ariko ibirimo kugenda bigaragara nuko Kigali ikomeje kohereza abasirikare benshi barimo kwinjira mu karere k'imirwano aho hakomeje kugaragara nk'umunsi w'ejo rwose ari abasirikare bagera kuri 700 binjiriye ibunagana berekeza aho bita Uguta hakaba hari abandi basirikare bari bagaragaye benshi cyane bari hariya bita ku mupaka wa Kabuhanga abizi ko ariho bari mu mpaka uhuza Congo n'u Rwanda haruguru ya za cyumba hariya abo nabo bakaba baragaragaye bazamuka berekeza kuri aho bita kuri Trois Antennes bigaragara ko bamwe barimo kwinjirira hariya za Rwerere Mutura abandi bakinjira ibunagana ibi byose birimo berekana ko ya ntambara karundura twababwiye irimo yitegurwa cyangwa igeze muri fase yayo ya nyuma aho twakomeje kubona ikintu bita wazalendo ziriya za mayimayi nyatura abo bita ba pesteres iriya mitwe ikaba imaze iminsi iri mu ntambara na RDF M23 intambara bigaragara ko bakomeje rwose kugenda barwana icyumweru kirashize hagati aho ngaho ariko nanone tukaba twabonye umuntu bita minisitiri w'ingabo wungirije Jean Pierre Bemba kuza kuri Goma hari ikintu bishatse kuvuga hari message ikomeye cyane bishatse kuvuga cyane cyane ko yahise amanuka ku rugamba akerekeza ahantu bita ikibumba aho yari ari mu birometero bitatu gusa naho bari abahungu ba RDF bari cyane cyane ko tumaze nyine nk'ino minsi itatu yishize nababwiraga ko hari abasirikare ba RDF maze iminsi binjira ku mupaka wa Kabuhanga bazamuka berekeza kuri Trois Antennes inyuma hafi n'uriya musozi bita heho na buhumba kuba hazi muri za nce za kibumba mu by'ukuri gahunda ni iyihe gahunda nta yindi ni ukwataka Goma kinca sa irimo yifata gute strategiquement militairement batera Goma abandi batera Kigali ibi bintu byo ntabanga ririmo birimo birigaragaza cyane kandi kimenyimenyi presence y'umuntu bita Jean Pierre Bemba kumubona igoma wanareba mwibi by'umweru bigira kuri bitatu intwaro zinjijwe hariya kuri Goma abasirikare binjijwe kuri Goma barimo kwinjira mu maposition yose akomeye birimo biragaragara ko FIDES nayo yiteguye intambara ariko hagati aho ngaho RDF nayo irimo kuvuga iti turarwana kugeza ku wa nyuma rwose bose bari kuri briefing ko ngo bazarwana umuhenerezo mpaka ku wa nyuma ariko ibi byose nibyo mbabwira ngo intambara urayitegura ukayitangiza ariko ntabwo umenya uko irangira kubera yuko iby'intambara bigenda bigira ibindi biza biziramo bizana nayo RDF rwose iki cyumweru gishize barimo baradiprowinga cyane cyane abo turimo kubona baramanuka ari abanyura abava zabunagana hariya bose urabona ko baza bihutira kibumba abambukira hariya za Kabuhanga ku mupaka nabo barimo barototera ni kibumba bigaragara ko harimo kwitegurwa intambara yo gutera umujyi wa Goma ariko hagati aho ngaho hakaba n'izindi ntambara zirimo zibera muri Masisi mu bise mu bice bya za Kicanga hariya mu Marukarita hegereye ariko icyo bita aba wazalendo bakaba barimo bagenda rwose bahangana na RDF ku buryo bugaragara imirwano n'imirwano nubwo bimwe bitavugwa ariko imirwano irahari wagaruka no muri bice bya za Rucuro naho nuko wazalendo ubona ko mu maposition bahagaze neza ari byo urimo kubona ko FARDC yo irimo gutegura rugamba itari busy nta kazi kenshi ifite kubera ku kintu bita umuzalendo hariya yarahiye avuga ati mwabikoze kera mwatirukanye kuva kera ubu ngubu tugiye kurwanira gakondo kandi ko turimo kubona ko wazalendo bitwaye neza ku rugamba ariko turimo kuvuga ko mu by'ukuri nibyo Kagame nkuko bivuze na Mubarak wiwe
bamushyize aguma kumutereka ya ntambara bavuze irimo iri hafi rwose, ariko kuba twagize gutya tukabona Jean Pierre Bemba i Goma, tumaze iminsi tubona na Muvumazi intwaro zirimo kuza muri bice bya Goma ndetse n'abasirikare bashyashya batamenyerewe, bigaragara ko ari abazakoresha bimwe mu bikoresho byazanywe abantu batari banumva. Njye nabwira abantu ko mu minsi iri imbere tuzatangira kumva intwaro, tuzatangira kubona imirwano, tuzatangira kumva intwaro tutigeze twumva, tutigeze tubona mu karere, kuko ibyo FARDC irimo gutegura urimo urabona ko birahari, nta makuru y'ibanga ariho. Kagame yataka Goma, abandi bataka Kigali. Ibi bintu rero nubwo abagabo ba Kigali barimo kuvuga ngo bagiye kurasa Goma, ngo bagiye gufata hariya nuko bishyura utudeni barimo, ariko mu by'ukuri umuntu bita Jean Pierre Bemba Goma ni message ikomeye cyane, kandi mu gatsiko batafashe neza, kuko numvishije noneho umuntu bita Kigali by'abanyamakuru bya Kigali bimaze kumenya ko Jean Pierre Bemba ari Goma, batangiye kwandika ngo umwanzi wa muntu ngo wanga u Rwanda cyane, ngo ari ku muryango, ari ku mupaka hariya. Bikwereka ko mu by'ukuri message irimo barayizi, kandi Jean Pierre mission afite igihe Kagame azaba atangije icyo twita imirwano yeruye, Jean Pierre ategerezwa kuzatera idarapo i Kigali. Niyo gahunda bamuhaye, kandi yasabye ibyo ashaka, bamuhaye ibyo ashaka byose. Kongo yariteguye intambara, ahubwo ndimo ndibaza abagabo ba Kigali abana bagiye kwicisha, kuko izi ntambara byanze bikunze zizambuka imipaka kandi zagwamo abaturage benshi cyane. Ibi byose nkaba mvuga ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, igihugu cyacu kirimo kirinjira mu bihe bikomeye, aho buri munsi mbabwira ko twagize ibyago, tukagira jenerali b'ibigwari, tukagira koloneli b'ibigwari, amajoro b'ibigwari, bashobora kubona umugabo umwe agiye kubajyana mu ntambara, intambara zitari ngombwa, intambara zisenya akarere, intambara zitera ubukene mu karere, intambara zica abaturage ku busa, cyane cyane ko tubizi ko izi ntambara zose barimo ari intambara Kagame arimo kurwana kugira ngo agumye kugeza bampatse ibihugu ku mabuye y'agaciro ya Kongo, ubundi bakibera umukomisiyoneri. Aho tuvuga ko dufite igisirikare, wavuga ko cyabaye abacanshuro, kubera ko ibi byose turabizi ko birimo kugenda, abantu bose barabizi. Kongo aka kanya irimo irashimira Kagame, kuko Kagame atayitera mwe no minsi ya nyuma, ntabwo iba imeze gutya. Kongo mu murebe irimo kwiyubaka hejuru y'uko Kagame yakomeje kuvuga ati njyewe nzabinjirana, nzabatera, nzabakubita. Ariko ukabona ko umuntu bita Felix amaze kuzamura igihugu cya Congo, igisirikare amaze kukizamura kuri nivo, ku buryo aba bahungu ibyo barimo bakinisha, nibyo ndimo kubabwira, plani nta banga ririmo. Kagame atera Goma, abandi batera i Kigali, ibyo nta banga ririmo. Abatarimo kubibona dushobora kuba tutarimo kureba ibintu bimwe, hagati aho ngaho barimo barongeramo izo ngabo turimo turayibona, ariko tukunye tukavuga tuti Felix ni irihe banga yibitseho? Twarimo kuvuga ati uko bigenda kose amatora azaba kandi umutekano uzaba uhari. Ibi nabyo hasigaye amezi make cyane, ibyo birimo kukwereka ko iyi ntambara ni iya nyuma, kandi uyu munsi nabwiye nti iyi niyo ntambara ya nyuma Kagame apanze, natayitsinda izamuhitana. Ibyo byo nta banga ririmo, nta utayibona. Uyu mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda agahita azamuka muri akaba mareshali, ariko yayitsindwa ikapfukamira uwabo bari bahanganye. Ibi byose turimo turabibona ko rero intambara yo ni inevitable, kandi Kongo iragenda ibigaragaza. Jean Pierre Bemba ikibumba kuri linye y'imirwano rwose, yari kuri linye, yageze hafi kuri birometero nka bitatu gusa uvuye aho za RDF ziri, bikwereka ko Jean Pierre Bemba atari umusivile, kandi misiyo bamuhaye yo turayizi, misiyo bamuhaye turayizi. Ubwo Fatou yamubwiraga ati ukeneye iki, ibikoresho biba birahagije? Ati ntibihagije, aricyo cyagiye mwabonye Jean Pierre Bemba yasimbukiraga muri Indonesia kujya gushaka ibindi bikoresho bikomeye cyane, bikwereka ko iby'intambara abantu barabigiye ngo n'abafeze Erdogan, ariko ikirimo kuba ni ibyo turimo kubona, kandi si kera birimo birigaragaza. Si intambara turimo tubona aho RDF na M23 bagenda basa n'abashaka kwataka amapozisiyo amwe n'amwe y'abazalendo,
turabizi ko ari ukujijisha kugira ngo babone ko bagumya kwinjiza abandi baba barimo bajijisha barasa hariya, ariko mu by'ukuri hari izindi muvumo z'abasirikare barimo kwinjira. Bigaragara ko intambara irimo irategurwa kandi FARDC nayo iri mu birindiro byayo, nta nubwira iri bizi rwose. Wazalendo nibo barimo kwiyokipa n'aba bahungu ba Kagame ba RDF, FARDC yo ikabona ko ibyo irimo itegura tuzabireba kandi turabibona. Abavuga ngo ibi byose, ariko igihugu gifite ibibazo bikomeye. Igihugu ntigifite ukiyoboye. Hari umuntu umwe wicara akavuga ati, we jenerali Muganga hanze, we jenerali Baraka Muganga ngwino uyobore iki gisirikare, wowe Vincent Nyakarundi zamukuwe chef d'état major. Ibi byose ariko turimo turabibona ko ni kwa guhirima kwa ya ngoma y'igitugu, aho iburu wifata n'uwireka. Ibi byose tukaba turimo tubireba kubera ko turabizi muri RDF icyo bani cyose, muri RDF ikintu twakwita harimo icyuho, aho nta wizeye undi, aho batazi uko bizagenda, aho turimo tuvuga tuti ese abasirikare ba RDF bari tayari kurwana n'intambara? Aba ni abagabo bamenyereye ubundi gukoresha ruswa, gukoresha amanyanga ashoboka yose bakagera ku ntsinzi ya gisirikare, ariko ubu ngubu ukabona ko Kongo yabagarukanye ari ibabwira iti tugomba kurwana, nta negosiasiyo tuzagirana. Aha ngaha rero RDF na Kagame baratunguwe cyane, ariyo mpamvu ubona Kagame yanga kuzibukira, ariko ikigaragara cyo kandi ntabwo ari kera, iyi ntambara ishobora kuzasubizwa aho yaturutse. Mbivugiye hano kuri Radio Ubumwe, Kagame azataka igoma hariya, ariko ntimuzatungurwe nuko Kongo ishobora gutera Kigali direct. Ibi byo rwose muzabibonesha amaso. Ariho njye mvuga nti ahubwo Kagame ntazaba ikigwari ngo abe nka Idi Amin atume Baraka Muganga na Vincent Nyakarundi ati muwe mugiye hariya za Mukamira mubwira mworoganize abasirikare hariya za Shyorongi, ndaje mbaye ngiye Nairobi. Nuko byagenze Idi Amin mu ntambara na Tanzania yabeshye abaturage ngo ni igitangaza afite indege, ariko ubwo batangiye kumucanaho umuriro yabaye uwa mbere mu guhunga, abwira Mariamungu ati bushyira ku rugamba organizing urugamba ngiye jinja ndaje yagenze uko. Ibi nabyo turimo turabibona. Iyi ntambara turebye ibikoresho biri kuri Goma, tukareba abatekinisiye babyo bari kuri Goma, tukareba imitwe itandukanye y'abakomando ivuye kwiga muri za Israeli, muri za Brazil, bari mu karere k'imirwano, ntabwo ari intambara izabera hariya gusa ngo irangirire hariya. Ibyo ari byo byose turabizi ko iyi ntambara izanambuka, ibyo byo tubiziranyeho twese. Ariyo mpamvu ubona RDF yo na Kagame muri filozofi yabo ngo bumva ko intambara bazayirwanira hakurya muri Congo bizagenda gute nibaramuka basubijwe inyuma, ibyo byose birumvikana. Bemba ayazanywe n'iki? Ni briefing azaniye abasirikare no kuzamura morali. Ibi byose birakwereka ko iyi ntambara Goma niho rushingiye, niho ruzingiye, kandi koko iyo RDF ishobora gufata Goma byari kuyorohera kuba batuma umuntu bita Felix apfukama akagira ibyo abemerera. Ariko urabona ko Felix ari tranquille, FARDC iri tranquille rwose, ubona ko nta hungabana, nta urabona ko nta panique iri muri FARDC, ahubwo par contre muri RDF harimo panique, turimo turayibona. Ababivuga rwose ko harimo inkundura, harimo serwakira muri RDF kandi ibi byose kuko birimo birigaragaza. Nibyo nababwiraga kugira ngo muzabimenye, mutegereze ino ntambara itangire, muzabona ko ibyo twababwiraga byose byari ukuri, yari amakuru atariho ivumbi. Ibi byose rero kabyo tugaha tuvuga tuti igihugu kiri mu bukene buteye ubwoba, aho leta itagishobora kwishyurira abanyeshuri buruse. Ubusanzwe leta yishyuraga 27,000 buri mwaka, ariko ngo uyu mwaka bazishyura 77,000 gusa. Ese ibyo 77,000 bazabitoranya gute? Byumvikana hazagenda babana mu bisubizo, bene ngofero bagomba kujya guhinga. Ibi byose turimo turabibona by'ubukene buri mu gihugu, aho gutwara abantu byananiranye, aho umuntu ajya gufata mu mujyi wa Kigali ajya gufata bisi saa 12 akahava saa 5 saa 6 bisi zarabuze. Ese za zindi zari zahawe abashumba b'icyama byagenze gute ko zikora zikinjiza amafaranga y'amafaranga ajya he?
ariko turabiza aho ajya ni muri zino ntambara intambara Kagame yateje ntabwo zageze kuri objectifu kandi bazitinzemo hafi umwaka n'amezi angahe ni amafaranga menshi kugumya gusapotinga cyangwa gutunga n'ibikoresho hariya muri Congo nta no gucukura bafite kuko objectifu bari bakeneye kuzagira rubaya bagatangira gucukura byibuze bakarwanisha bakarwana ariko bafite n'ibyo biba bituma bagumya kugura n'ibindi bikoresho ngari yo mpamvu urimo kubona ko mu Rwanda mu isanduku ya leta harimo ubusa inzara irimo iravugiriza ariko abagabo bati intambara ntabwo irahagarara wa kwihagararaho ariko ibi byose abanyagitugu bose babinyuraho iyo bari mu marembera bashaka kwerekana ko bakiri ibihangange ba Saddam byarabaye twarababonye muri Baghdad aho Saddam yavuga ko yibitse 300,000 by'abajepe ngo bizarwana n'Abanyamerika bikabekeraza ariko ntitwigeze tubona na za mbunda zihandura indege ntitwigeze tubona ahantu na nimwe ibyo twarabibonye kwa Saddam ubwo yatangiye kuvuga ko izo mbeba za muteye agiye kuzikurura mwabibonye uko byagenze ibyo byose nkwereka ko na RDF nayo iyi ntambara bagiye kwinjiramo nta kabuza bazayitsindwa kubera yuko ikintu bita igisirikare cya Congo kiradadiye turimo turayibona cyane cyane ko na bya byitso byinshi cyane byari birimo bya Kigali barimo kugenda babivumbura ejo ni mwarabonye nk'uyu uyu mugabo wita Katumbi na ukoreshwa na Kigali ndetse na mpatsi bihugu ubwo yaragiye guteza ibibazo ikinshasa imyigaragambyo n'ibiki akaba harafashwe umujyanama wiwe ijyanama wiwe akaba yarasanganywe amatelefone na za konverizasiyo zose yagiranaga na bariya ushinzwe ubutasi ariyo bita nzabamwita ndetse na bakabareba bose ikaba yi groupe ya kabiri nayo ibaye demantere nk'iriya ya bamwangacucu nawe ubona ko ibyafatiwe hariya byahitanye abasirikare benshi muri FARDC bikwereka ko mu by'ukuri ubutasi bwa Congo bumaze kugera ku yindi nivo kandi ibyo nibyo byatumye rimwe Kagame yababwiraga ngo azambuka azahita hafata ni uko yari yizeye ko abantu nka ba Yave nka ba Jenerali Yave bazamugeza ku ntsinzi rwose yihuta ariko ukabona umuntu bita Faci yarakomeje kugenda ademantera izo rezo zose aho urimo kubona ko nta kabuza iyi ntambara igomba kuba itangiye mu buryo twakwita slow motion aho wazarenda arimo kudiringa n'abahungu ba Kagame ariko anytime uhereye uyu munsi biragaragara ko ibiturika bizaba ari ibiturika kandi n'intambara izaba mbi nabwira abanyarwanda ko ikibi kiri ubwinjira kw'iyi ntambara abona ko Congo yayiteguye cyane mu buryo kandi bukarishye kandi bukomeye hari igihe dushobora kuzashiduka mu gihugu cyacu ari imvura y'amabombe urebye uburyo Congo yiteguye ntabwo ari ibikoresho bazakoresha mu kurasa amasisi ibi byose kandi bari abagabo ba Kigali barimo barabibona ariko bihagazeho ngo bazarwana ariko ibi byose ariyo ndavuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR tuzagirana urubanza kaba buri munsi nkunda kugaruka kw'aba bantu bose bari mu myanya ikomeye badashobora kugira kuraje yo kwamagana ikibi kigiye kuba bariya abasenateri bariya abaparlementaire abadepite bariya bose igihugu cyangwa rubanda hari icyo bazababaza bagiye gusenya akarere ku nyungu zabo z'abantu bari batatu ariko ibi byose akaba ari ingaruka zo kubaka cyangwa kugira igisirikare cy'umuntu cyangwa cy'ubwoko aho kugira igisirikare cy'igihugu twabwiye tubibabwira ko igisirikare cy'u Rwanda ari igisirikare cy'ubwoko bumwe aho muri kadete ariho havamo abaofisiye udashobora gusangamo umuhutu n'umwe ndetse n'umututsi wahoze mu Rwanda kugira ngo yinjizwemo hagomba kubanza gukorwa iperereza rikomeye cyane ariko amanuka barajya mu basirikare bo bita ba walking soldiers babandirwa bikoreye imvungure bikoreye n'amakompura ku mitwe y'abapfuye imisatsi aho ngaho babaho tubasangamo rwose bahembwa 28 bahembwa 38 abo tubasangamo ariko ntibabasanga mu JP bahembwa 300 ntibabasanga muri special force bahembwa muri za 200 yari byo bikwereka ko dufite igisirikare cy'ubwoko ari na mpamvu gishobora gukora ibi byose ariko ari byo bizasenya igihugu ariko tuvuga ngo Kagame na FPR
ibintu bagiye kwinjiramo iyo baza kuba ari abantu b'abagabo bakaganiriye n'abanyarwanda tugashaka umuti w'iki kibazo ko umuti w'ikibazo cyo mu karere mu burasirazuba bwa Congo uri i Kigali abashaka gukemura ibibazo byose turabizi ko bigomba gutangirira i Kigali ibi byose rero ni intambara tuzinjiramo twagumye kubivuga reba ahantu bigeze ariko nk'uko abanyagitugu bose bigenda nibo batangiza ibibahirika nta kabuza intambara ya Paul Kagame akata akagoma akaba ari iherezo rye kuri ye njye ndabizi neza birimo birigaragaza kandi kuko barivuze ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva ihoni ibi byose ntawe utabibona ntawe utabigira gute aribyo tubabazwa no kubona nk'abantu rwose muri diaspora batagira icyo bavuga bose bacecetse barekereje ngo wenda mesiya wabo Paul Kagame ngo azakora ibitangaza ziriya ni intambara arwanye muri za 1990 intambara arwanye muri za 2010 aho ngaho aho bampatse ivugu bafataga Congo bakayifatira ibihano ubundi bagahereza ibikoresho Kagame bati ngaho genda ariko urabona ko kuva bavaneyo ibihano Congo aka kanya urabona ko intambara zaramugoye cyane ariko bazarendo nicyo kibazo n'ubu ngubu bariya bazarendo Felix agize gutya akabwira ati mwinjire ibintu byahinduka mapu y'imirwano ishobora kuzahinduka ariyo mpamvu mbabwira ngo banyarwanda banyarwandakazi turabizi ko Kagame yabitubwiye ko igihugu yagisanze ari imirambo n'amavu y'amaraso ngo ariko azagisiga harabura imbarutso gusa kandi nta yindi ni ukubataka umujyi wa Goma kubataka bizaba buvuga gutangiza intambara i Kigali icyo gihe rero azaba ari intambara izamara abanyarwanda byumvikana n'abakongomani byumvikana ibyo byose navuga ngo banyarwanda murimo kureba ibintu mugaceceka mureba ibintu mugaceceka ntimugire icyo muvuga ntimugire icyo mwamagana ibi byose hari igihe kizagira kandi muzabibazwa amateka hari icyo azabazwa azabaza abo bose bari mu myanya ifata ibyemezo bakagombye kuba aribo barinda itegeko nshinga aribo barinda abo baturage akona ko bagiye kubinjiza mu ntambara hejuru y'inzara ubukene bisanganiwe bakabagiye no kongezaho intambara nk'iriya kandi izaba mbi cyane aho niyo mpamvu mvuga ngo banyarwanda banyarwandakazi izi ni intambara dukurikirana cyane umunsi ku munsi tumya tubabwira ya ntambara mwari mutegereje irimo iri muri slow motion wazarendo barimo baradiringa n'abariya ba RDF ariko mu minsi mikeya iza muzatangira kumva ko aho noneho FARDC nyirizina izaba irimo itana mu mitsi na RDF ibyo byose turimo turabireba kandi iyi ntambara izahindura byinshi iyi ntambara izahindura byinshi izahindura politiki memu yo mu Rwanda iyo tuzayibona batareba kure badashobora kureba ngo bisobanurire ibi byose ikizakurikira twababwira ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya n'iriya ngoma kubera ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza ni mwese mushyigikira iriya ngoma ni mwese mushyigikira amafuti yayo mwese mukomeza kurebera ari benshi bazize ko ntacyo bakoze ariko twe tuzagira benshi bazazira ko bakomeje kogeza amabi y'ino ngoma ikaba igiye guhirima cyane cyane ko nayo igiye kwivana kuko izi ntambara twabwiye kuva kera ko zizabavana ku butegetsi kandi nta kabuza uko bizagenda kose iyi ntambara izasiga ivanyeho ubutegetsi bwa Paul Kagame ibintu ni bibiri sinzi niba abanyarwanda mujya mubyumva iyo mvuze ngo buri mu generali wese agira intambara ya nyuma atanga akagira intambara ya nyuma arwana yayitsinda akaba mareshari yayitsindwa agapfukama kuko mu ntambara ubusiyo ni ebyiri uratsinda cyangwa ugatsinda ariko ikigaragara cyo amahirwe ya RDF ni make cyane n'abana ba Rwanda bagiye kujyana kuri uriya muriro bamaze bafu umwaka n'igice kandi ibi byose umugabo yariye akaribwa n'akataribwa zahabu ya Congo koruta ya Congo diyama bya Congo byatumaga shayininga agatambuka mu bikomerezwa ntizikiboneka arimo arashaka gusubira hahandi muri ya komforo yagendagamo ariko mu by'ukuri ayivana umutungo wa Congo ibyo ntibigikunda Congo mubona ntigikangwa n'abanyaburayi ayo mpamvu mubona yarangije no kwinjira muri BRICS
yarangije rwose kwinjira muri BRICS nibyo nkuko bitaba ofisiye turimo turayibona. Congo ntabwo ikiri cya gihugu bari baragize agatobero mumbore kubivuga gutyo, niko bimeze. Ariko mu by'ukuri nk'abanyarwanda twe dushyira mu gaciro twagumije twamagana ino ntambara, tubabwira ko iyi ntambara idakwiye, intambara ari ugushaka kureka akarere. Ariko ibi byose tongere tubabwire ngo ni mu gihe gitoya bya Kagame na FPR bizabonerwa igisubizo. Ariko abo bose nongere ngaye aba bajenerali, aba koloneli, abo majoro n'aba kapiteni bagumya gushyigikira ino ntambara bigakomera bakayitsindwa, hari icyo abanyarwanda bazababaza, hari icyo amateka azababaza, hari icyo isi izababaza. Ibi byose ni iminsi ya nyuma y'umunyagitugu afite arimo kubona ko ibya Kagame biri mu marembera. Sinzi igitabo wasoma, ariko twe tubireba. Narabibabwiye kuva umwaka n'amezi angahe atangije ya ntambara, narabwiye ngo iri ni itangiriro ry'ihirima rya Paul Kagame. Ibi byo byose nimwe murabibona, kandi intambara nkeka ko agiye kwinjiramo itazamusiga amahoro. Nk'uko bisanzwe rero kuri Radio Ubumwe tubakurikirana amakuru ajyanye n'iby'intambara n'umutekano mu karere, tukaba tuzagumya kugenda tubabudetinga uko ibintu bimeze. Urugendo rwa Jean Pierre Bemba twari tuvuzeho ni ikintu gikomeye cyane mu gatsiko, aho badagazwe bati umwanzi mukuru yageze Goma. Ariko ibi byose arabarabizi cyamuzanye ko ari ukuzamura morale mu gisirikare, kubera ko barimo bitegura arusi mu gisirikare intambara itangiye. Izo twita ya ntambara nyayo inkotanyi zirabije kundusa babyitaye ngo kuna arusi. Ubukwe rero bushobora kuba buri hafi, arusi ni ubukwe mu giswahili. Ya ntambara ishobora kuba hafi gutangira. Ariko ibi byose nkaba mbabwira ngo abanyarwanda tangire mwitegure, kubera ko ikibi kiri ubwinjira. Nk'uko bisanzwe rero ibiganiro bya Radio Umwe na Kadashira, nahisemo kuzajya mbakorera ibiganiro bigufi bigufi. Murabizi tuba tubivanga n'amakarito, ariko tukabahitiramo umunsi runaka, igihe runaka. Tuba tugomba kubaganiriza ku makuru ya politike, ay'intambara ndetse n'umutekano mu karere, kugira ngo hatazagira ikibatungura. Uko bisanzwe rero, nta kimwe nanjye François mutuye mungu kuri Radio Ubumwe. Naho utaha.